y'umugabo cyangwa wowe ureka utubwire kuri wowe iyo wifuza nk'umugabo akunyaza gute cyangwa yakurongora gute bitewe n'uko irya rigiye cyari abantu bavuga hari abagabo bari gucumita nabi ngo hari abanyaza ngo bakababazanya ubundi rero bameze njyewe nanga umugabo ncumita kacumita gahondagura nk'uri gukubita ku rutare umugabo abanza negure neza namara kuntegura anyicheze neza anyaze kunyaza biri mu byiciri bitatu yego nago banyaza ngo ngwaza gufata imbora hondagura nk'ukubita ku rutare uyu arayiza na kayikoza kuri rugongo kuri rugongo agakubita no kumishino neza umva noneho hari ahantu akoze harayakojeje nyine kuri kiritorisi harayakojeje yego yego amazi arataruka akagera mu bicungo ngwinurore umva uwo niwe chak ndanyara jojo amazi akuzura uburira akagera no hasi utankize no kunebe ngo unyaza nciremo uranyaza mpaka niwacika jojo inyaji marandi unyitanyaje ndangize nakwica n'ukuri nakwica tuwanja kwasoza bakunze bakivume bya TV nk'ibisanzwe muri kumwe n'umukobwa wanyu jojo muri kumwe na fofo super sexy subscribe na like na kazagira na comment nyinshi cyane mukomeze muna sharing mucuti zanyu kugira ibiganiro byose kubagezaho bibashe kugenda neza cyane ubu ngo ni fofa super sexy yego ni super sexy walai super sexy rero ubu ikiganiro tugiye gukora ni mico nyine kugite cyacu nyine ne ubwo tujye kwigisha niko ari kugite cyacu harukuntu fofo nyine uba muswera fresh ngo kuntu ngo bayifuze umuntu yamutumitamo urumva uburyo bwanjye bwinshi ngenda mbanye na mugake nkabibabwira kuntu umugabo nswera cyangwa kuntu adongora ariko muranabizi neza marambe babwira nyine murabizi fofo none se mbabare ingezi ukuri njemeruka kumva ngo nene noko ngo uri kuvuga namarutse harayipfo nyine uri kuvuga ngo ngo bari abantu ngo bari guskera ngo ndarangize yewe wesha man uzi kununuranye na roge nagase bari guskera sha jojo wallahi bara skwera na ngarangiza nkajya kwitawaza mane nese ko nazi kwikinisha aya kwikinisha nibi icyo niki yo wikinisha umugabo akaza kuswera nago maze namugunyarane nagunyara ko kanya umugabo arivumbura uratinda kubera uba wikinisha cyane none uzikeretse yubanje kwikinisha nko usambwa wikinisha maze akaza nibwo afatiraho umugabo akanyaza nibwo kunyaza urumva jojo nago nagakupita ni gake nkaho ari gushima uzi gukira igitumuntu mwahari gukira igita ariko ugiye wo ngura mpondagonga ina uwo muntu ikibazo cy'amatsiko none se urangiza gute utikinishije ngo hari abajomba mudutoki ngara bafata bakokombre ngo hari abikuba uwo burangiza gute kandi umugabo ngiye kugira umugabo ndongore ndangize mujya hejuru oya witunyuramo ndikukubwira iyo wumvishe abaturanyi bari guswerana cyangwa bari gukora imibonano mpuzabitsina nyine kuki urangiza kandi ukarangiza utikinishije kandi nta mugabo nyine numva bya bindi narimo numva zaswera numva bari guswerana bya danje numva kakajwe k'umukobwa bari kwivuga niko gatuma ndangiza nyine nanjye ni imagine umutifu ari kunswera rero nanjye ubwo mba ni muri beating iyo bari mu mwikuba kuburi mwikuba kuburi mpaka ndangije No.
kubana rero umva biti abandi bantu mu cyumba mukumva nyine mwarangiza cyangwa mwa Jojo none hari umubebe uza gusaba icyumba ari wacu baramuswera gataka mana we Jojo wallahi mana uskwajya no guhiga umuntu nyine uwo mukobwa wajya guhiga umuntu kamisha abayazanye no mugabo we uwo mukobwa nyine ni ndaya ndaya bayiswera guterera ikarangiza iki kintu bayiswera gutigata ese bayishimiye nk'umugabo sibi ndaya yakwishima kibiri muri business karakajwi karakajwa atakaba ari kugira umugabo arangize vuba ayitereke mu cyo n'abagabo n'ibiceri n'abagabo n'abahumba mwahumba urumva mbundi umugabo w'indaya nastaba abona starabona nihanda aba yarayifatishije ya ndaya akagenda akayishyura yo kurarana ubundi umugabo w'indaya araranye n'indaya ngenzi nibwo bakora umunsi hariya rero uzi kuntu bakora umunsi umugabo arya amaturu menshi kandi kuyarya cya kibebe kubera ko nacyo baba ndi bahora bagicokonora ngo iturimwe ntago aryoherwa nta nubwo arangiza abari kwitekereza amafaranga ariko yo kakazi karangiye wamufatishijwa mbwa ati bebe nurangiza akazi kawe turararana ndakwishyura menshi turarane abirekura sheri wanjye saba ari mu kazi saba ashaka ibiceri rare abafaranga zatuma dupfa urumva arirekura umubebe akanyara tuvuga ati ishuka bayikura bajugunya hari indi hariya zikuzura do wallahi umuryango ni mu gishanga ni ikiganiro urumva ariko kuriya ugiye guswera iturimwe mbese ko hari umugabo ujya guswera adakuyemo imyenda atura ipantaro gusa iturimwe se ratinda Jojo ko arimo gutimbyamo nyine njya nibaza kuriya nkabari abagabo araje undaya icyatamye indaya bibiri n'urugero aramujyanye ubundi uwo mugabo nyine ari uko nabaga nabo baza bashyoka ngo ari umukobwa utazi uriya sasa rero gusa uriya Jojo yamarira iki araje agifashe mu ntoki nk'umwumbati nyine cyahagaze cyashinze mbega ari gushaka indaya byatanje we ahita kumbi nta n'ubwo nabyo ngo kugera mu cyumba ngo ahita akwishyura akwishyurira ku muryango uhita winjira utukora akazi kose nta n'ubwo ukarisa nta n'ubwo ukora ushyiramo ngo twititi noneho ibaze umuswera arakubwiye ngo utanyara se yabanje kugutegura ubundi umugore baramutegura sheri uzi ubwo nkanjye waneguye ndanyara sheri mokera ndanyara yego we ndanyara ukagira nahanzwe ntabwo tuvugisha ukuri ushobora ku giti cyawe wenda ugira umushere sheri ngira mana kure niko kwiza nyamuneka none se iyo ubonanye n'abagabo batanu cyangwa babiri se ese ushobora kurangiza ese kuvuga ngo uranyara mu bagabo bose ni kubaha amazi ubirekurira Jojo reka mubwize ukuri urabizi urushuti yanjye ntabwo nakubeshya njyewe kuva nabaho nakiga guswerana sindarenza abagabo babiri na umugabo wa kabiri ni uwo kurarana undi ni uwo kumanywa kumanywa umva akanyishyura nk'ibihumbi ijana turimo sheri yo kari njye umwiswerera iyo amafaranga ari menshi urirekura ukanamuswerera uramunyongera ukivunagura tubayita kati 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 kibuno Jojo yarabyize abagabo rero mufite abagore mu ngo zanyu mutagira mu bahiposha nyinshi cyane kugira ngo bajye birukura noneho ndabona ibiganiro ibiki Jojo natwe bajya bayituzanira tuyumve twebwe sara abagabo tugira bajya bayizana tuyumve neza tubigisha uburyo kibafata ingo zabo none se reka kubwira Jojo niba avuye mu rugo rwamuheneye yajya kurukora mbiswa ndinaniriwe
ataza kwirebera fofo niriwe mu bana yewe wenje yaje kunde bafite ibibazo namugati shushu be sheri ndagukunda mbitamfata iki uzukuna umuroga nitamubwira ati bebe atari ko warunana ni gukuramo ko gashaka derere kambabwiza kuri mama gore shati jojo baba rera wifigiramo wahita mitamukura mishati ikote nari yampe ni kote ari terera harakuburiri nkahita mukura n'inkweto neza nkafungura karasi neza mu kinyabupfura nkamukura n'inkweto nkahita nzani basiri mama sinamuzi bigeje akaruhuka nkabihanagura neza nkamusiga utufuta kamumasa nkamumasa ubundi nono aho mbamwishe mutwe atambwira sheri waretse tukajya muri dushe iyo dukura mutwe ndahariya twajya muri dushe ndatoroka muri dushe yego jojo nimbere y'Imana mwijura gaturuka muri dushe ndo kambere kabaho karyo agaturuka mu ntebe jojo warira ya rabbi fofo fofo na wari gutinya abana ari kwire kuri imbere y'abana ariko fofo reka nkubaze mugabo nyina araza guswera mugabo wawe Wallahi na garantwe. Mwezo kunja. Amufata naho mugari yaza. Wa muskwera we n'ukuntu ufata abagabo neza. Ninde wagucire kuri iki shwiwe wewe. Sube ni babaje bakurikiwe mu bindi. Bakajaye. Umugabo yera cyane kumwita avuga ati cyakoze. Fofo. Fofo. Jojo, winjijish. Manza nivugira ibyanjye sibyo rero kambwire uzi icyo gihe uzi ukuntu uwo mugabo maze aba yumva atataha kangwa esitori y'uwo mugabo yaraje ajya kwigurira ituri amibihumbi ijana yari yazengurutse hari iwacu yabuze n'uyu n'umwe avuga ni kwa yambwiye Ngwale ngo tsabana byose nibibi nta numwe amushimisha. Uzinyikinjira mama we arebye takwa ati mama nyabo. Uri burundi? Ndi burundi sebo. Ndamugarate none. Arambira tumva none se nabuze umukobwa n'uyu numwe amushimisha. Ibaza umuganda atanga ibihumbi ijana sheri. Zamanyarwa kwavuganye ibihumbi ijana sibyo uza amafaranga arafite jenayizi ko ngo ni nyera yamaye arayambarira arangije arambwira tumva mubwire rero bebe twagiye tukigera mu nzu yakuyemo imishandiko ndi nyondo nshaka kunyarira nganishima ntabwo ategereje kumwibaza oya jojo kuva navuka siniba sinza ndandapfa natanira ntabwo wamwiba ewe nkikuma neza urukumva ndangije siko nabigenje sheri namukoreye umva namukuyemo imwe ikote buretse uncamye ijambo rero namukuyemo ikote mukuramo inkweto muzi ibirenge ya sisiteme ndangije tujya muri dushe turoga sheri uzi masaje yo mu buriri masaje yanjye rero bivuze ubuhuha mera mu mano nkazamuka none nagera kuri yamboro mama hari ikintu tutakora hari nongeze kuri yamboro ndayikarisa ndayikarisa nkajya nshima mu handi kuri wa mutwe hariya nonomba ni kumuzamure na muwamushya wazimu hariya sayini munagiya Monaje twasamura daimoni nicyo bisobanuye namusha wazimu hariya ndabazamura umva hayimasa neza umva itihagarika kamera nk'igiti ajya ndi munsi y'amabyo ukayisisa nkamukarisa munsi y'amabyo nkazamu kutubere twiwe n'abagabo kundu umuntu bakora kumabere hehe rero kumukora kumabere cyese kimera nk'inka kirasinzira nk'inka iyo bari kuyagaza ihita imera nk'iri gusinyirwaye umusinziro ndacagaza muri ya twatubere dutoye nagengera ngo none intoki zanjye akajya mbwira ngo mama we ngize intoki zawe we ziri kunkora ahantu gukomeza shiringa ngo
ndazamuka no mu matwi mu matwi ndamukoragushura njya mu mutwe umva ndamukarisa mbonye ko yahagurutse nese mwambika kondomu nge ndayikwiyambikira njya kwica ntareba cyangwa ngo uzimyitaro urijimije utubwo ndi mu kazi ndaje ndayimwambika mpita njya hejuru jojo namukoreye amagini naramusweye jojo ujya hejuru urumva umujya hejuru ugahagarikisha buno buguru ukajya uyimanukira ukayimanukira ukayimanukira jojo wamara kuyimanukira ukanyonga sheri ukanyonga uziye umaze kunyonga Yeah, ibindi bikurikiraho nabyo. Amagambo yashize vuba. Jojo amagambo yashize vuba. Ngarebe mabara fofakora tubaye ari ukuvuga ngo kwibeshya ngo umuntu. Uramutumita karangiza. Atwaye abagabo babandi berarangi. Jojo, njyereka mubaza. Nawe wiraza Inyanza, nawe uzi guswerana. Ngaho ngaho. Ariko njye nswerana n'umugabo wanjye arabizi. Umugabo wawe? Hari umugabo ugira? I'm going to get a little bit of a ntabwo byabura kugaragara kandi nawe wabubizi rero umugabo wanjye nyine mu gituba fresh ariko ubwo fofara mujyanye ntabwo mujyana naza dore ko twimukiye muri karitsiye yo kwa fofo aramutwara ntabwo mujyana namujyane jojo none zubwo nimanukijwe ahita avugariza ukamwoza Jojo kamubwira ikintu narahiye ndi imbere y'Imana Allahu Akbar ntabwo njyewe natwara umugabo wundi wundi w'inshuti yanjye umugabo none se umugabo wese uza Jojo umugabo wese uza njye mbanza havuye nese aba yambwiye ko afite umugore wabimbwiye sinabikora umugabo w'inshuti yanjye nzi ntabwo nabikora niyo wampa n'amafaranga Jojo icyo kintu cyo ndacyubaka urikumva nyuma uri inshuti Jojo wampa byanjye mwese mu b'inshuti ya fofo kugira ngo abagabo banya bamenye ntibazamuswe Jojo hano turi kuganira sindi ndaje njyewe mbikora rukwiye ranje na mugabo ngira ariko njye nakubwiye uko mbikora hano turi kuganira nta nubwo turi kurwana cyangwa turi mu makimbirane cyangwa turi kuvuga iby'uburayi sindi ndaya sinzigera nanabukora sinigize nanabukora nta mugabo ngira ariko ndarongorwa none se n'iyo utazarongorwa mwe mugira abagabo ariko urongorwa bakwishyuye rero ngo we bakwishyuye nyine mu kindi kintu hoya ndongorwa banyishyuye gute se kandi umugabo waza